ibintu byose abishyira hanze, avuga yuko impamvu umugore we bari kumubeshyera yajyaga agirana na Abigail umubano wihariye w'umugore n'umugabo, ko yifuzaga yuko Elizabeth yapfa maze Abigail akamusimbura. Danforth nk'umucamanza kugira ngo yemeze ko ibyo Proctor ari kwiregura ari byo, yahamagaje umugore we Elizabeth amubaza niba koko Proctor yarajyaga amuca inyuma. Elizabeth nubwo yari umunyakuri kandi ari inyangamugayo, yarabeshye kugira ngo arinde icyubahiro cy'umugabo we, ataza ahubwo kari kumushyira mu kaga. Yarabeshye avuga ko umugabo we atigeze amuca inyuma. Danforth yahamije ko Proctor ari umubeshyi. Muri ako kanya abo bakobwa bigira nkaho Mary arimo kubaruka. Mary biramucanga, umutwe urashyuha, ahita apfukama aravuga ati Proctor niwe murozi. Proctor amurakariye cyane, arakara abo bakobwa ndetse n'urukiko muri rusange. Danforth yahise atanga itegeko ko bamufata bakamufunga. Hanyuma Heli ahita ava muri ibyo bibazo byose, birangira na Proctor afunzwe. Mwe mukunda kurakara rero umujinya w'umuranduranzuzi, mwumvireho. We n'umugore we amaherezo bagiye muri gereza. Impeshyi yararangiye, haza igihe cy'imvura, inkuru z'ama-witchcraft zari zirabahahamuye. Abigail yari yarigendeye, yarajyanye amafaranga ya Paris. Icyizere cy'urukiko Heli yari yaragitakaje, abwira Proctor ko agomba kwemera icyaha agasaba imbabazi kandi akihana niyo nta cyaha yaba yarakoze kugira ngo arokore amagara ye. Gusa yarabyanze. Danforth yabwiye Elizabeth ko agomba kuganira n'umugabo we kugira ngo yihane niyo yaba abeshyerwa. Hanyuma aramwemerera nubwo atabyumvaga neza. Abakozi b'urukiko barabyishimiye cyane kuko yemeye kwicuza. Musigaye bamubwiraga ko kwicuza bitagomba kubera mu rukiko, ko ahubwo bigomba no kubera mu ruhame. Yararakaye cyane none umuranduranzuzi. Nanone impapuro yari afite mu ntoki arazicagagura, yisubiraho avuga ko atazigera yicuza. Heli yakomeje kurwana inkundura kugira ngo Proctor aticwa, gusa amaherezo yakatiwe urwo gupfa. Aragenda aratambwa. Sinjye wahera Proctor warakaye umuranduranzuzi. Mwakoze kuba mwadukurikiye, mwari kumwe nanjye Ephraim.